Nawe ugomba kubimenya. Ubundi uko ugenda unyura, uko utagiraga imbeho, ubu ngubu utangiye kuyigira ukarabye. Hari imbeho wagiraga? Si bwo bwa mbere ukarabye ukayitenga. Menya rero ko uko amaraso agenda ashira. Niyo mpamvu rero ubu ngubu ugomba kwihata ibiryo. Uko amaraso agenda ashira mu mubiri, ashira mu mubiri. Ariko rero mu gitondo reka tujye kwa muganga, urumva? Reka tujye kwa muganga turebe ko bafata ikizamini, icyo kintu cyo gufata mu nda bakamenya icyo ari cyo. Ndaba numva uko buracya bimeze. Oya, ni uko utagenda n'amaguru se, uko wajya bimeze kose turagenda buke buke tujye kwa muganga, noneho barebe bafate iyi icyo kintu numva atari cyo kumere nabi. Umwuka uri kujya kuzamuka mwinshi nyine kwanga. None se si cyo kibazo kibi gikomeye ahubwo? Nese umwuka utazamutse wabaho? Ndaba ndi kumva uko bimeze nyine. Mu gitondo mani akagire tuze kugira mani, mu gitondo turajyayo. Bucya numva bitakimeze uko bimeze. Bakongere baguhe serumu, wenda bakuhe serumu ugire. Ubu uri kubona nta maraso ufite mu ntoki? Ndarya ndarya. Gusa kandi gutangira gushobora kurya. Kandi nabona agakomoka kamwe nabona ibiryo nkabirya. Uyu munsi natamiye ibiryo da. Ku manywa se bagwaye iki? Ku manywa hari ibiryo hasi wabimenye baracyabyibuka niba baguhaye. Natamiye nariye, n'ubu ku mugoroba ndariye. Naboriya barazizi urubyiruko nawe utarya byinshi ariko kurya ahubwo wumva kutamenya. Turagusayidira. Ngo Satani natera akagera mu byago nkomere.